Malala Yousafzai yavutse ku itariki 12 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'1997 n'umwana mutoye. Malala no mukobwa wa Ziyaudini Yousafzai yamubyaranye na nyina Tori Pekai Yousafzai. Umuryango wabo na abayisilamu b'abasunu bakomoka mu bwoko bw'aba Pashtun ari naho hakomoka iryo zina Yousafzai. Ubwo Malala yavukaga ababyeyi be barabakene cyane. Mutekereza ko icyo gihe umutungo bari bafite zari inkoko ebyiri zonyine zabarwanaga, niwo mutungo bari bafite imbere n'inyuma. Barabakene ku buryo batari bafite ubushobozi bwo kubyarira kwa muganga, ku buryo igihe Malala yavukaga bitabaje abaturanyi Malala avukira mu rugo. Ubuzima bari babayemo nibwo bwatumye ababyeyi be bamuha izina Malala. Iri zina rigasobanura amarangamutima mabi, urugero intimba, agahinda cyangwa se akababaro. Ni nko kukwita agahinda. Amashuri yisumbuye Malala yayize muri Edig Baston High School, kaminuza yize muri Oxford. Niwe rero uyu munsi tugiye kugarukaho mu ijambo rihindura ubuzima ry'uyu munsi. Gusa kimwe mu bintu bikomeye yagezeho harimo kuba ari umwe mu batu babashe gutsindira igihembo cyitiriwe Nobel yagihawe muri 2014. Byose bijya gutangira muri 2012 Malala akiri umwana yarashwe mu mutwe n'umuntu witwaje intwaro wo mu mutwe w'iterabwoba w'Abataliban. Kikihebe cyinjiye muri bisi yari itwaye abanyeshuri. Icyo gihe Malala nawe yari yicaye muri iyo bisi yerekeza mu ishuri. Malala yarokotse mu buryo bw'igitangaza ajyanwa mu bitaro aho yavuyemo muri Mutarama 2013. Nyuma y'iryo sanganya rero we n'umuryango we bahise bahabwa ubuhungiro mu gihugu cy'Ubwongereza. Ni naho Malala yakomereje ibikorwa bye akiva mu bitaro. Ntabwo yagiye ngo yiturize cyangwa se ngo agire ubwoba, ntabwo yaheranwe n'ubwoba, ahubwo yazamuye ijwi rye atangira kuvuga abimpirimbanye gutyo. Yibandaga cyane rero ku byamubayeho no kuba uburenganzira bw'abagore bwakubahirizwa. Malala yarahagurutse aravuga avuga amateka ye ndetse yandika mu gitabo cyavugaga ubuzima bwe. Ni igitabo yise Aya Malala Ndi Malala, yacyandikanye na Christine Lam, kigihagaragara muri 2013 muri uwo mwaka birumvikana yaviriye mu bitaro. Ibi nibyo byamuheshe rero gutsindira ibihembo bitandukanye birimo igihembo cya Sakharov cy'ubwisanzure mu by'ibitekerezo yahawe muri 2013. Nyuma y'umwaka umwe ubwo ni muri 2014 anatsindira igihembo nyine cy'amahoro cyitiriwe Nobel. Icyo gihe yari afite imyaka 17 gusa y'amavuko. Icyo gihe yahise aba umuntu wa mbere ukiri muto utsinda icyo gihembo. Ibyo Malala yanyuzemo byose byatumye agirwa umwe mu bantu bakomeye mu mwaka wa 2013, 2014 na 2015. Nyuma yaje gusinya amasezerano na Apple TV Plus yo gukora inkuru mbaranguru documentaire, ndetse anaboneka ku rupapuro rw'ibanze rwa British Vogue. Byose abikesha guharanira uburenganzira bw'uburezi ku bakobwa. Malala yari impirimbanyi kuva akiri muto, yabanje kumenyekana cyane mu gihugu cye cya Pakistan. Gusa nyuma yo kwandikwa ku rubuga rwa internet rwa BBC aho yasobanuye ubuzima bwe mu karere gatuwe n'Abatalibani mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'igihugu, asobanura uburyo Abatalibani babuza abakobwa kujya kwiga n'ayo mpamvu babarashe. Iyo nyandiko ye yasohotse mu izina ry'irihimbano. Gusa umwirondoro waje kumenyekana bituma isi yose itangira kumuhanga amaso. Malala yaje gutangiza umuryango mpuzamahanga ku isi uharanira uburenganzira bw'abakobwa wo kwiga yise Malala Fund. Ni nabyo rero akorana n'ubu. Nubwo yakunze kumvikana yamagana iby'amasezerano y'abashyingiranywe, akavuga ko abantu bakwiye kwiyumvikanira hagati yabo, mu mwaka wa 2011 Malala yashyingiranywe n'umukunzi we Asel Malik mu birori bya kiyisilamu byabereye Birmingham hariya mu Bwongereza. Ubutwari bw'uyu mwana rero w'umukobwa bupimirwa mu kuba ataratinya ibyihebe by'Abataliban, akihangana akaba impirimbanyi, akaba munini kuruta ubwoba. Ibi rero akabikorera imbere y'ibyihebe byashoboraga no kumuhitana. Ubu butwari bwatumye aba intangarugero ku bakobwa n'abagore batabarika ku isi yose. Nta kuntu rero yaba adafite ijambo ryahindura ubuzima. Yigeze kuvuga ngo kugeza n'uyu munsi niyumvisha impamvu abantu bashyingirana. Malala yarwanyaga gushyingirana. Yaravuga ngo niba ushaka kugira umuntu mu buzima bwawe, kuki ugomba gusinya impapuro zo gushyingirana? Kubera iki bitaba kwiyumvikanira gusa? Tekereza iyo mitekerereze y'uyu mwana. Nubwo yashyingiranywe ariko arabirwanya rwose. Aravuga ati kuki abantu batakumvikana? Niba nkundana na runaka kuki tutakumvikana tukabana? Kuki bisaba ko tujya gusinyana?
yigeze kuvuga ngo umwana umwe umwarimu umwe ikaramu imwe n'igitabo kimwe bishobora guhindura isi. Nimushaka guhagarika intambara aho kohereza imbunda ohereza ibitabo, aho kohereza ibifaru ohereza amakaramu, aho kohereza abasirikari ohereza abarimu. Yigeze kuvuga ngo reka dufate ibitabo byacu n'amakaramu yacu kubera ko nizo ntwaro zacu zikomeye. Malala yaravuze ngo ni ukubera iki gutanga imbunda byoroha ariko gutanga ibitabo bikagorana. Aranavuga ngo nta ntwaro ikomeye iruta ubumenyi kandi nta soko ikomeye y'ubumenyi iruta ijambo ryanditse. Malala yaravuze ngo iyi si yose icecetse nubwo ryaba ijwi rimwe gusa riba rifite imbaraga. Iyo abantu bose bacecetse nta kintu na kimwe cyahinduka. Iyi si yose icecetse rero ijwi rimwe riba rifite imbaraga zo guhinduriza. Yabishimangiye neza agira ati tugomba kwizera imbaraga z'amagambo yacu kubera ko amagambo yacu ashobora guhindura isi. Malala yaravuze ngo ukoresheje imbunda ushobora kwica ibyihebe ariko ukoresheje uburezi ushobora kurimbura iterabwoba. Yigeze kuvuga ngo nta rwango mfitiye umutalibani wandashe, niyo nari kuba mfite imbunda mu biganza byanjye igihe yari amagaze imbere sinari kumurasa. Ubwo ni ubugwaneza nigishijwe n'intumwa y'Imana Muhammad, Imana imuha amahoro n'imigisha. Ubwo ni ubugwaneza nigishijwe na Yesu Kristo. Ubwo ni ubugwaneza nigishijwe n'abandi bantu bose b'intwari barimo ba Lord Buddha, Martin Luther King, Nelson Mandela, Muhammad Ali n'abandi batandukanye. Iyo myumvire y'ubugira neza no kutihorera kandi nayigishijwe na Gandhi, Mama Teresa w'i Calcutta n'abandi. Izo mbabazi nazigiye kuri data na mama umbyara. Icyo nicyo roho yanjye integeka. Nta kindi mfite cyo gutanga uretse amahoro n'urukundo kuri buri wese. Malala yaravuze ngo abantu bamwe basaba abandi gukora ikintu runaka ariko njyewe suko mbyizera. Kubera iki nategereza ko undi muntu ari bubikore? Kuki atari njye watera intambwe ya mbere nkabyikorera? Malala yaravuze ngo nizera rwose ko inzira imwe yonyine yadufasha kugira amahoro ku isi ni ukutigisha ubwenge bwacu gusa ahubwo tukigisha imitima yacu n'ubugingo bwacu. Aranavuga ngo abaheza nguni ni bariya bagaragaje ikibateye ubwoba kurusha ibindi, kandi ikibateye ubwoba nta kindi uretse kubona umukobwa afite igitabo. Abo nibo baheza nguni. Umuntu ubona umukobwa afite igitabo akamugabaho igitero, uwo niwe muheza nguni, afite ubwoba. Malala yaravuze ngo nitwari twakamenye akamaro k'uburezi kugeza igihe abatalibani bagerageje kutubuza kujya mu ishuri. Umenya agaciro k'ubumenyi cyagiye wabujijwe kububona, ndetse kwa gaciro ka buri kimwe cyose ukabona iyo utakigifite. Malala yaravuze ngo umuntu amenya agaciro k'ijwi rye iyo acecekeshejwe. Iyo bakubujije kuvuga nibwo umenya agaciro k'amagambo yawe. Yari navuze ngo niba umugabo umwe ashobora gusenya byose kubera icyo umukobwa umwe adashobora kubihindura. Arongera avuga ngo uburezi ntabwo bugenewe ab'iburasirazuba cyangwa ab'iburengerazuba. Uburezi ni uburenganzira bwa buri muntu wese. Yigeze kuvuga ngo ntekereza ko buri wese kuri iyi si byibuze yigeze gukora ikosa inshuro imwe mu buzima bwe. Icy'ingenzi rero si ukudakosa, ahubwo ni ugukura isomo mu makosa wakoze. Malala yaravuze ngo ntugategereze ko ngira icyo nkora ku burenganzira bwawe. Isi ni iyawe, nawe ushobora kugira ikintu ukora, ushobora kugira ibyo uhindura. Malala yaravuze ngo dukwiye kwiga kuba banini kuruta ubwoba, dukwiye kwiga kuba abanyembaraga kuruta ubwoba. Twagize ubwoba ariko ubutwari bwacu bwagize imbaraga kuruta ubwoba. Malala yarongera avuga ngo miliyoni nyinshi z'abana bari hirya no hino ku isi ntabwo bakeneye iPhone cyangwa shokola, ahubwo bakeneye igitabo n'ikaramu. Malala yaravuze ngo ugomba guhangana n'abandi ariko binyuze mu mahoro, binyuze mu biganiro, ndetse binyuze mu burezi. Byane nkunda kubwira ngo ikintu cyose uburakari bushobora gukemura, amahoro yagikemura inshuro igihumbi. Ikintu cyose umujinya wabasha gukemura, ibiganiro byagikemura inshuro igihumbi. Ikintu cyose urwango rwabasha gukemura, urukundo rwagikemura inshuro igihumbi. Mbere yo gukemuza umujinya ikintu runaka, banza urebe niba ibiganiro, urukundo, amahoro bitagikemura neza kurushaho. Kubera ko iyo ushatse gukemuza amakimbirane n'uburakari birangira nawe ubibabariyemo. Nujya gukemuza amakimbirane, urwango cyangwa umujinya, nababwiye ko ugomba gusiga ucukuye imve ebyiri, iyawe n'iy'uwo mwakimbiranye. Yaravuze ngo iyo utabasha kubona ejo hazaza hawe uraharema.
mureke turemeje azaza hacu kandi inzozi zacu tuzigira impamo. Iyi mugore yaravuze ngo niba ufite ubwoba ntushobora gutera imbere, aranavuga ngo sinshaka gutekerezwa nk'umukobwa warashwe n'abatalibani, ndashaka gutekerezwa nk'umukobwa warwaniye uburenganzira ku burezi. Arongera avuga ngo ubuzima bw'umuntu si uguhumeka gusa, kubera ko n'inyamaswa zindi zirahumeka. Ubuzima bw'umuntu ni ukwishyira ukizana no kugira uburenganzira ukwiye nk'undi muntu wari we wese. Malala yaravuze ngo hari imbaraga ebyiri ziyoboye isi, iya mbere n'inkota, iya kabiri n'ikaramu. Gusa ariko hari indi mbaraga iziruta zose, umugore. Hari abafashe isi kubera inkota, kubera intwaro, kubera imbunda, hari n'abagafashe kubera ikaramu, ubumenyi. Ariko izo ntwaro zose zica bugufi imbere y'umugore. Malala yaravuze ngo nigeze kugira amahitamo abiri, guceceka nkicwa no kuvuga nkicwa. Icyo gihe nahisemo amahitamo ya kabiri kandi ntacyo nabaye, nahisemo kuvuga. Malala yaravuze ngo ntidushobora gutsinda mu gihe kimwe cya kabiri cyacu gisubizwa inyuma, ntidushobora gutsinda mu gihe kimwe cya kabiri cyacu cyashigajwe inyuma. Arongera aravuga ngo umujyi udafite ibitabo, umujyi udafite isomero, ntaho utandukaniye n'irimbi. Malala yaravuze ngo ntidukwiye kuba abayoboke b'imigenzo, noneho ngo turwanye uburenganzira bwa muntu. Turi abantu kandi iyo migenzo yaremwe n'abantu. Uburenganzira bwa muntu ntibugomba kuburizwamo n'imigenzo yashyizweho n'abantu. Uyu mugore yaravuze ngo turakomeye kuruta abadukandamiza bashaka kuducecekesha, turakomeye kuruta abanzi b'uburezi, turakomeye kuruta ubwoba, inzangano, urugomo n'ubukene. Arongera aravuga ngo batekereje ko amasasa azaducecekesha ariko birabananira, nubwo bandasa bashobora kurasa umubiri gusa ariko ntibashobora kurasa inzozi zanjye. Arongera aravuga ngo tugomba kurwanya igitekerezo cy'uko abagore ari abo kuba mu rugo gusa, bakita ku buzima bwo mu rugo gusa, kubera ko abagore bafite ubushobozi bwo kujya hanze y'urugo bagakora business, bakaba baganga, abarimu, abenjeniyeri. Abagore bagomba kugira uburenganzira nk'ubw'abagabo. Malala yaravuze ngo inzira nziza yo kurwanya iterabwoba ni ukubikora binyuze mu mahoro. Nizera ko intambara idashobora kurangizwa n'indi ntambara. Mu magambo yose Malala yavuze mu nyemerere nyasoreze kuri iri ngiri muri iki gice, yaravuze ngo nizera ko imbunda idafite imbaraga kurusha ikaramu. Imbunda ishobora kwica gusa, ariko ikaramu ishobora gutanga ubuzima kandi itamennye amaraso. Aya rero ni amagambo meza cyane yavuzwe n'icyamamare impirimbanyi Malala. Iri jambo ryagucitse, reka duhurire kuri YouTube channel /TV. Genda ukore subscribe, tutubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima. Imbuga nkoranyambaga zose ni dashimu 250.